ikaze mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya Betin TV. Uyu ni umwanya tugiye kugeza amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye. Tariki 29 Mutarama mwaka 2021. Amakuru yacu y'uyu munsi araza kugaruka ku ngingo z'ingenzi kurikira. Mu murenge wa Gikondo bari bagize itsinda rya Shakibondo bafashe bugwate wari mubitsi w'iri tsinda bamuza gutambuka inyuma yahongwariye amafaranga y'abanyamuryango. Naho abaturage b'umurenge wa Gahunga mu karere ka Burera bavuga ko bateye impungenge n'indwara idasanzwe yadutse muri aka gace ikaba ari gufata abana bato mu mavi ntibashobore gutambuka. Mu kagari ka Rwoga umurenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango haravuga urupfu rw'umusaza witwa Gaseba Sekabwa Andreas w'imyaka 63 nini witabye Imana nyuma yo gukubitwa n'umusore w'imyaka 23. Muri amakuru yacu turaza no garuka ku makuru havugwa mu mikino. Bahaye ikaze muri amakuru yacu ku buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezwaho nanjye Karera Kayihura ndi kumwe n'intwati zo kubanga bw'ibyuma. Aya makuru ubu ngubu mushobora no kujya kuyakurikirana ku mbuga zacu z'inkoranyambaga ni kuri Twitter ndetse no kuri Facebook ni BTN TV Rwanda, mukongera no kuza kuyasanga kuri YouTube nyuma yayo amaze kurangira. Dutangira n'amakuru yacu tariki ya mbere mu Gashyantare mwaka 2021 u Rwanda rukaza ruziza munsi w'intwari akazaba ari ku inshuro ya 27. Uyu munsi tugiye kureba ubutwari bwa Uwiringiyimana agatabarizwa mu cyiciro cy'intwari z'igihugu z'Imena. Uwiringiyimana Agata washyizwe mu rutonde rw'intwari zo mu rwego rw'Imena ni umwe mu bagore bake b'abanyapolitiki mu Rwanda bakoze ibikorwa bitandukanye by'ubutwari. Agahigo kuri we ni uko kugeza ubu ariwe mugore rukumbi wayobowe guverinoma y'u Rwanda, ni ukuvuga minisitiri w'intebe. Hari ukuva muri Nyakanga 1993 kugeza yishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Uwiringiyimana yabaye minisitiri w'intebe Nyakanga 1993 kugeza Mata 1994. Yagize umutima wa kigabo ari minisitiri w'amashuri abanza n'ayisumbuye. Yahanganye gukuraho akarengane mu mashuri mu gihe abashinze icyo bita iringaniza bari bagitegeka igihugu. Yarwanije ishyirwa mu bikorwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse aza kwicwa azira ibitekerezo bye. Ibi ni nabyo byamuviriyemo intandaro yo kwicwa ku ikubitiro ubwo Jenoside yatangiraga. Uwiringiyimana Agata yavukiye mu cyahoze ari perefegitura ya Butare mu gace ka Nyaruhengeri ubu ni Gikore mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo tariki ya 26 Gicurasi umwaka wa 1953. Uwiringiyimana yize amashuri abanza mu ishuri rya Notre Dame de Sto mu mujyi wa Kigali, nyuma ajya muri Kaminuza y'u Rwanda i Butare aho yakuye impamyabumenyi mu by'ubutabire. Usibye kuba minisitiri w'intebe rukumbi w'umugore mu mateka y'u Rwanda kandi ukomoka mu ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi MDR, Uwiringiyimana yabaye minisitiri w'amashuri abanza n'ayisumbuye nyuma yo kwigisha muri Kaminuza y'u Rwanda i Butare mu ishami ry'ubumenyi. Kwiga no kwigisha amasomo ajyanye n'ubumenyi ni bimwe mu byagarukwagaho n'itangazamakuru ry'icyo gihe, kuko rubanda itiyumvishaga ukuntu umukobwa yabyiga akabishobora akanabasha kubyigisha. Uwiringiyimana yashakanye na Barahira Inyasi, bavukaga hamwe, babyaranye abana batanu. We n'umugabo we bapfanye tariki ya 7 Mata mu gitondo mu 1994 ubwo bitanguranwaga abasirikare barindaga perezida babahigaga icyo gihe. Bahisemo kwigaragaza mbere yanga ko babasanga mu nzu bakabicana n'abana. Bimwe mu bikorwa by'indashyikirwa byaranze Agata Uwiringiyimana ari nabyo byatumye agirwa intwari mu cyiciro cy'Imena, harimo kutaniganwa ijambo. Mbere gato y'urupfu rwe yibukirwa ku nama y'igihugu iharanira amajyambere Conseil National de Développement CND, ariyo nteko y'ubu, ubwo abanyarwanda n'amahanga bari biteze ko Perezida Habyarimana ashyiraho guverinoma ihuriweho n'impande zose nk'uko amasezerano yarusha yabivugaga, maze Habyarimana akabihindura agasohoka mu nteko atavuze. Abanyamakuru basumiye Uwiringiyimana Agata bamubaza impamvu guverinoma itagiyeho, nawe abasubiza agira ati agiye mutamureba se, mumukurikire mumubaze. Aya masezerano yarusha yasinywe tariki ya 4 Kanama 1993
yavugaga ko hagombaga kujyaho guverinoma irimo abakomoka mu ishyaka ryari ku butegetsi MRND, abakomoka mu mashyaka ya opposition ndetse n'abakomoka muri FPR inkotanyi itarakoreraga mu Rwanda ku buryo buzwi, usibye kuba yaraje yitwaje intwaro ikaba imaze gufata igice kinini cy'u Rwanda. Ikindi cyaranze Agata Uwiringiyimana ni ukurwanya akarengane. Uwiringiyimana Agata yaranzwe no kurwanya yivuye inyuma akarengane. Amaze kuba minisitiri w'amashuri abanza n'ayisumbuye mu 1992, yakuyeho gahunda y'iringaniza mu mashuri hashingiwe ku moko ahubwo agashingirwa ku manota. Icyo gihe kandi nibwo hatangiye kumvikana abayobozi b'ibigo by'amashuri, abagenzuzi b'amafasi n'amakomine badakomoka muri MRND, nabo bamufashije gushyira mu bikorwa gahunda yo kurwanya ivangura mu mashuri. Uwiringiyimana Agata yarazwiho guhanga udushya. Mu 1986 yashinze koperative yo kuzigama no kugurizanya mu bayobozi n'abarimu bagenzi be bo muri Kaminuza y'u Rwanda. Ikingo cyaba ari kimwe mu byatumye amenyekana mu buyobozi bukuru bw'igihugu, ahita azamurwa ajya gukora muri Minisiteri y'Ubucuruzi mu mwaka w'1989. Urupfu rw'Uwiringiyimana Agata. Indege yari itwaye ba Perezida Habyarimana Yuvenal w'u Rwanda na Ntaryamira Sipiriyani w'u Burundi ikimara guhanurwa mu ijoro ryo kuwa gatandatu Mata mu 1994, Agata Uwiringiyimana yari arinzwe n'abajepe. Nyuma Minwari yohereje ababiri icumi ngo bajye kumurinda ngo inashaka ko yagera kuri Radio Rwanda akagira icyo atangariza Abanyarwanda n'amahanga ku biri kubera mu Rwanda, agatanga ituze n'ihumure. Mu rukerera rwo ku ya karindwi Mata 1994, abajepe basabye ababirigi bo muri Minwari gushyira imbunda hasi. Agata n'umugabo we ndetse n'aba babirigi icumi bishwe barashwe n'abajepe ku mabwiriza ya Colonel Bagosora Toneste, ubu wahamwe n'ibyaha byo gutegura no gushyira mu bikorwa Jenoside yakorewe Abatutsi. Arakoze cyane Celestin Ntawurisha Moko, hari intwari z'u Rwanda tukazanyinda tuzigarukaho umwe ku wundi kugeza umunsi nyirizina tariki ya mbere Gashyantare mwaka 2021. Reka dukomeza amakuru yacu. Umurenge wa Gikondo bari bagize itsinda rya Shisha Kibondo bafashe umwe mu banyamuryango wabo bamuza gutambuka, baramushinja iki? Baramushinja yuko ari amafaranga 500,000 yabariye akaba na n'ubu ngo atarayabishyura. Ndahiro Valence Papier akomeza n'inkuru ku buryo burambuye. Kamuzi kibaze mu mudugudu yuko aturimo ideni turabigenza gute, ubwo nta kindi kintu ngo twakora, twahise duhitamo rero kuza kumureba umudamu. Nibwo umujyanama ariwe bita Jean Marie Vianney yamuzanye hano ngo kugira ngo umudugudu azadukemurire ikibazo. Ndi mu murenge wa Gikondo mu karere ka Kicukiro, aho abaturage bariye Karungu ngo nyuma yo kumara igihe kingana n'umwaka wose bizigama, ngo nyamara uwari uhagarariye itsinda rizwi ku izina rya Shisha Kibondo ngo akabarya amafaranga ari hejuru y'ibihumbi 500,000, uyu bashyira mu majwi ko yarahagarariye itsinda akaza kubacyuza umunyu ngo yabijeje ko azabishyura mu kwa kabiri tariki 30 icyiciro cya mbere, andi akayabishyura mu ntangiriro z'ukwezi kwa kane. Ngo ariko bakaba baje kumenya amakuru y'uko yaba yagurishije inzu yari asanzwe atuyemo agatangira kwimuka, niko kumugota impande zose kugira ngo abe yabasha kubishyura. Bamwe mu baganiriye na BTN barimo gutabaza baravuga ko icyo bashaka ari amafaranga yabo, ngo dore ko na gahunda yaguma mu rugo itaboroheye. Ku itariki 12 z'ukwa mbere z'ukwa 12 icumi z'ukwa 12 yarambwiye ngo nimuguze 130,000 ngo aragira ngo banki muguze azahita yansubiza, igihe kigeze ntiyayamba. None abana bange bishwe n'inzara, niko gishoro nari mfite nkamusaba kumpa amafaranga yanjye. Bavuze ko yagurishije ariko ariko aranga ngo ndagurishije amba cyangombwa fotokopi, ndi kumbwira ngo namboroje nayo nanogira ngo ngire icyizere cy'uko atagurishije. Turangije turamubaza tuti kuki warayigurishije warangiza n'utwishyure, kandi saa kumi tukaba twababonye n'ibikapo imiryango yawe mugenda, yadushubije ngo kwimuka ni uburenganzira bwe. None tuza kwitabaza abayobozi ngo kuki umuntu ari kwimuka muzi ikibazo mu mudugudu yuko aturimo ideni turabigenza gute, ubwo ngo nta kindi kintu ngo twakora, twahise duhitamo rero kuza kumureba umudamu. Nibwo umujyanama ariwe bita
Jama Vivian, Yamuzanya Han, Mokujango Mudugo, Azad Chamuritivas, Mudugo, Arakuimokan. Now to be on Gabjuzaka, the Kurana Masetra, Namavazati, Nimburukim, Kakoko, Rakaduha, Itango, our Damananga to Ichemis, Natin Mudugo, they are to be. Kumishapa, Purish, Titmes, and I wound, Natin to Rikuan. Ramana Nikuma, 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 I am a good tech and it's called a man of Tanga because I have a big and it's a good one. You're not going to have a good one. I'm a Muslim. I'm not going to have a good one. I'm not going to have a Dusabimana Vestine wari uhagarariye rino tsinda rya Shisha Kibondo nawe ntahakana ko asaga 1500 y'abanyamuryango yayahombye ngarika akaba yemera kubishyura. Njyewe ikibazo mfite ni uko abantu bari kunterera mu rugo, urumva njyewe nabayoboreye itsinda mpomba amafaranga yabo ndemerera buryo ki nzayabishyiramo. Amafaranga wahombye nangahe? Na mafaranga ari muri 500 nandi y'imisago tagize ibyo babigejeje mu buyobozi bemerera kuzabishyura, bemerera ko icyiciro cya mbere nzakibaha ku itariki 30 z'ukwezi kwa kabiri, icyiciro kindi nkakibaha ku itariki 30 z'ukwezi kwa kane. Njyewe rero kugeza ubu ngubu sinzi icyatumye batera mu rugo ngo baze kunyishyuza ngo baze kugira gute. Njyewe nzamutse mva ku muhanda nje kureba abana nsanga barahari ngo bafite amakuru y'uko nagurishije, njyewe sinigeze ngurisha kuko inzu yanjye nakize ku isoko kugira ngo mbashe gukemura icyo kibazo cyabo, ariko nta mafaranga nigeze mbona, nta nayo nigeze mporaho. Gabira Ismail ni umuyobozi w'uyu mudugudu wa Kabuye ya mbere muri aka kagari ka Kagunga, akanasaba abantu baturage kurangwa n'ituze ngo kubera yuko uyu muturage ntashobora kubacikira. Nabasobanura ko atari ubwa mbere ikibazo cyabo cyaje kuko naragikemuye yohereza mu rwego rw'akagari, urwego rw'akagari narwo rugishyira mu bunzi, ubu baje gutera amahane gutya ariko ikibazo cyabo kiri mu bunzi. Ndakeka ko bashobora no kuba barateje na kashe mpuruza. Nababwira rero ibintu byanyu byagiye mu rukiko ntago abantu bishuza gutya. Nimugende mugari inzira y'urukiko nk'uko mwayigiyemo, naho twebwe turabahamagariza abashinzwe umutekano babirukana hanga kuko muri no kudevia amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Ibyo mwasanze namaje kubabwira, nari narangije no guhamagara inzego z'umutekano, nari nahamagaye ku murenge kugira ngo baze badukurira akavuyo hano. Mu by'ukuri muhageze bari batarahagera ariko nabo iki kibazo narangije kukibabwira. Ha cyane cyane kuriya amakuru ngo bari bafite ngo yagurishije inzu ariko njyewe na president nsanga iyo nzu itagurishijwe. Usibye kubishimangirwa n'uyu mukuru w'umudugudu, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gikondo nawe bigarukaho muri ubu buryo. Ikibazo twari tukizi akimara kubambura ayo mafaranga kuko yarayagujije barayamuha hanyuma ntiyabishyura, bakitugejejeho gica mu nzira y'abunzi. Ikibazo cyari kiri mu bunzi kugeza ubu biragenda neza, ibigendanye n'ibyo abunzi bagomba gukora nta kibazo cyari kirimo. Ku bijyanye n'uko bavugaga ko yagurishije kugira ngo bacike, ntabwo ari byo, nabazanye ibihuha ariko ntabwo yagurishije. Ibi bibaye mu gihe inzego bwite za leta zidahwema gushishikariza abaturage gukorera hamwe, kwibumbira mu matsinda nka kimwe mu nzira y'iterambere, ariko ugasanga abahagarariye amatsinda hirya no hino aho kugira ngo bateze imbere abo bahagarariye bashobora guteza imbere imiryango yabo, abandi bagasigara baririra mu myotsi. Nicyo aba banyamuryango ya Shisha Kibondo basaba ko bakagombye kurenganurwa n'ubuyobozi, uyu mugore akaba yagurishirizwa imitungo ye aho atishyuye ku neza akishyuzwa ku ngufu za leta. BTN TV mu murenge wa Gikondo mu karere ka Kicukiro, ndi Ndahiro Valens. Babwira ko amakuru yacu umwe no kwijyana munyize ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook ndetse no kuri Twitter ni BTN TV Rwanda, akaza none kuza kuba ariho kuri YouTube na nyuma yayo tuyakomeza. Reka tugaruke mu mujyi wa Kigali none abaturage bo mu murenge wa Gahunga mu karere ka Burera baravuga ko batari impungenge n'indwara idasanzwe iri gufata abana mu mavi kabuza gutambuka, gusa ubuyobozi bw'ibitaro bwo buvuga ko ino ndwara isanzwe bitewe n'uko hari abana bajya bayivurwa igakira.
nese urabona nk'umwana kuba yarari kugenda waje kono kabona babiri gukamba kamba urukona atari ikibazo zirane ndwara ziri gufata abana bakiri bato zikaza amaguru agahitaremara Ni bamwe mu babyeyi bo mu murenge wa Guhunga wa karere ka Burera bavuga ko ndwara idasanzwe muri aka gace irimo gufata abana babo mu maguru baravuga ko uyu mwana gitangira kwiga kugenda abagenda uko bisanzwe ariko ngo nyuma y'igihe gito agatangira kugenda kumanya amavi kugeza ubwo adashobora kugenda aba babyeyi bakaba bavuga ko iyi ndwara ibateje urujijo ndetse n'impungenge mbese ntago bisobanutse ku buryo bugaragara ariko icyo tubona nuko ari uburwayi butwugarije umwana agenda bitego yego agenda imitego uburyo ubona ashobora no kugira igihe agaca bugufi akabasha kugenda akamba kamba ni ukuvuga ngo njyewe ubwanjye maze kubona abana bagera muri 30 icyo ni nk'icyorezo cyateye kuko no kuvuga ngo urano kuvuga ngo aka gace k'intanga dutuye mbona abo bana ari benshi kuko maze kubona ahantu harenze nk'atanu nese urabona nk'umwana kuba yarari kugenda waje kubona ukabona babiri gukamba kamba urukona atari ikibazo biri gukunda gufata abana guhera nko ku myaka ibiri ku nk'abana bakiri bato ya mbese nibo biri gufata ni ikibazo nese bamwe hari umwana uvuka ari muzima yagera nko imbere gato ukabona byamufashe ko natangiye kugenda ukundi kuntu ariko ntabwo ubuze ikibitera aba babyeyi barasaba ko hakorwa ubushakashatsi kuri iyi ndwara kugira ngo hamenyekane ikiyitera kuko ngo ibahangayikishije cyane tukaba dusaba ko rwose mwadukorera ubuvugizi mukabaza inzego z'ubuyobozi haba mu bigo nderabuzima kugira ngo abaturage twugarijwe n'icyo cyorezo tubashe kumenya se bituruka he bikomoka he twitware gute tubonye uburyo bwo kwitwararika kugira ngo ejo tutabisanga byafashe akarere kose cyangwa n'ahandi byabaye icyorezo nk'uko tugenda turwara covid ni ukubakora ubushakashatsi bakareba igitera iyo ndwara kuko twebwe abaturage ntabwo turabaganga ku buryo twasuzuma abana ngo tumenye icyo icyabiteye Bene wacu Maurice ni umuganga akaba n'umuyobozi wa serivisi z'igororangingo mu bitaro bya Ruhengeri arasobanura ibijyanye n'iyi ndwara uburyo ifata ndetse n'uko ivurwa dureka navuga ko iyi ndwara isanzwe kandi kwivurwa igakira ubwo burwayi ni uburwayi bukunda kugaragara ku bana bakiri batoya cyane cyane abana batangiye kugenda ikigero bageze igihe cyo kugenda ni uburwayi mu giturage usanga akenshi bakunda kubyita ngo ni mitego no urwayi ugaragara kubana bari munsi bari mu kigero cy'imyaka nk'ibiri ukazigenda ukazamura ukagera nko ku myaka itanu iyo mitego rero akenshi ababyeyi usanga batazi ko hari n'ikibazo ubundi umwana ntabwo yakagombye kuba agenda amavi akomana ariko birashyika ugasanga umwana yagize icyo kibazo ubwo burwayi rero bwibasira abana bitewe n'impamvu nyinshi ariko iyo twavuga nyamukuru twavuga kuba umwana afite imikaya cyangwa icyo bita ligaments usanga zidakomeye bituma inyama zidafata amavi ku buryo buhagije bigatuma amavi atandama amavi akagenda koma ibi rero dukunda kubibona hano cyane mu bitaro bya Ruhengeri abo bana turabakira kandi tukagerageza kubafasha kugira ngo turebe ko icyo kibazo kitazabakururira ingaruka bamaze kuba bakuru ntabwo bivuga ko uburwayi buje ubu ngubu ahubwo ni uburwayi bushobora kuba bwarahozeho ariko nk'uko gusobanukirwa kw'ababyeyi noneho bakaba barimo bagana amavuriro bikagaragara noneho ko babaye benshi Uyu muganga kandi aratanga inama ku babyeyi yo kugaburira abana babo neza kuko ngo bifasha umwana gukura neza kandi n'amagufa yagakomera inama urebye twagira ababyeyi cyane niyo kugaburira abana neza kugira ngo umwana akure yuzuye akomeye bijyanye n'uko agenda akura aka niyo mpamvu bituma dukeka ko mu iki gice cyacu ashobora kuba ari mu kibazo kijyanye n'imirire cyaba gifitanye isano nari amaguru nubwo bwose tutarabikorera ubushakashatsi bwimbitse nubwo nta bushakashatsi bwimbitse burakorwa ngo hamenyekane igitera iyi ndwara uyu muganga arasaba ababyeyi kujya bihutira kujyana abana kwa muganga mu gihe bagaragaweho ibimenyetso by'iyo ndwara kugira ngo bavurwe uburwayi butarabarenga Gaston Nirembere BTN TV
kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza bikadusenyera inzu bikangiza n'indi mitungo. Ni muri urwo rwego Minem ishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho, gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati, guca no gusibura imiferege iyobora amazi ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta. Ngaha ho abasirimu ba shopping ibikoresho byo mu ngo maze ukicara wizeye kutunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop ni usanga za ntebe zo mu ruganiriro, izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicara mu kavimvira ndetse kakuvura n'amavunane. Tambuka wakure table a manger, utubati, ameza byose biteye amabengeza. Urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngwino dusuri, icyonzi cy'amaso aragutegeka kugira icyo utahana. Ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura, ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho. Alarms Shop ni ku Muhima Yamaha werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology, bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788049464. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na REG ishami rya Remera. Waruzi kwa tumiza smartphone ya gahibuzo muri Tecno Yes Phone tukai kujeza hiwawe. Hamagara 0788 23 25 utumizi yawe tuyikugeze mukanya nkako guhumbya. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64, ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion, ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose, RAM y'amajiga 8 na Android ya 10. Tunagufitiye izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premier, Sparks 5 na Sparks 5 Pro, Kuva 4 ibika umuriro iminsi ine yose n'izindi nyinshi. Tugushyirira amatvs na aplikasiyo zose hifashishijwe imashini yabukerewe, tukanaguha garanti y'amezi 13. Uguze wese tumuha interineti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye. Wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza, ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone, na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center. Niko agaciro k'uruhu rwawe waba ukazi, ukabukira usiga inenge mvamahanga. Iwacu hari abahanga bahanze akeza gakesha uruhu rwawe kakakuzamurira uburanga, kitwa Shine. Uzi ukuntu glycerine ya Shine ifungura amavuta wisiga akafata ku mubiri neza, wanayisiga yonyine akagukiza wa mwera wananiye ayandi? Cyo kimwe na vaseline yayo ikesha abakuru n'abato bagasigara bashashagirana kurusha shenete ya zahabu. Si ibyo gusa, kuko igufitiye isabune y'amazi yoza ibyombo bigasubira ibushya n'ibindi bikoresho byinshi by'isuku n'uburanga. Kubifuza kurangura mwaduhamagara kuri 0783 45 68 91, maze ibyiza bya Shine biriho ikirango cy'ubuziranenge cya RSB tubisakaze mu Rwanda hose. Shine, shashagirana nayo. Alarms Show. Ngaha ho abasi
abasirimu bashopinga ibikoresho byo mungo maze ukicara wizeye kutunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye muri Alarms Shop niho usanga za ntebe zo mu ruganiriro izi zikoze mu ruhu runoze original intebe wicara mu kavimbira ndetse kakuvura n'amavunane tambuka wakure table a manger utubati ameza byose biteye amabengeza urahasanga n'ibitanda na matora zabyo garderobe imashini zimesa za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya ese nawe ngwino udusuri icyonzi cy'amaso aragutegeka kugira icyo utahane ntimwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura ntituzuyaza gutanga garanti twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu uguze kandi turamutwaza yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho Alarms Shop ni ku Muhima Yamaha werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire turagarutse n'amakuru yacu tugiye komeza ku bamwe bafite imodoka zitwara ibiribwa batangaza yuko bafite igihombo giterwa no kuri imodoka nka zabo zipfa bakabura igaraje barikuramo bitewe n'uko amagaraje afunze ahangaha bituma bamara n'iminsi igera muri itatu imodoka zabo zitarakorwa ndetse n'ibiribwa bari batwaye bikahangirikira gusa polisi y'u Rwanda ivuga ko bakwishyira hamwe hanyuma bakabashakira igaraje imwe izajya ibafasha n'inkuru ya Hemingabo Nziza ni mu ijwi rya Kevin Christian Mu gihe amabwiriza yo kwirinda COVID-19 avuga yuko nta modoka zemerewe gutwara abantu gusa izitwara imizigo n'ibiribwa zo zikaba zemerewe gutambuka bamwe mu bakoresha na banyiriza imodoka bagane na BTN TV batangaje ko zigira ikibazo zigapfira mu mayira ariko bakabura abazikora bitewe n'uko banyira amagaraje batemerewe gufungura kugira ngo bakore ibintu bavuga yuko biri kubateza ikibazo aho imodoka ishobora kumara iminsi 3 cyangwa 4 iparitse aho yapfiriye kandi kirimo n'ibicuruzwa ibyo bavuga ko biteza igihombo bitewe n'uko hari ibyangirika imbogamizi ya mbere dufite hari imodoka bahaye ibyangombwa bemera ko zigomba gukora muri gahunda ya guma mu rugo kugira ngo zibashe kugeza serivisi ku baturage urugero nk'izaje zipakiye cyangwa ugasanga bayihaye icyangombwa itwara ibiribwa noneho ugasanga ipfiriye ku nzira cyangwa se ipfiriye hafi ya Nyabugogo isabwa ko twayidepana kugira ngo ibashe kugenda igeze ibyo binipakiye aho ibigeza ariko ugasanga ahanini ntibigejeje yo rimwe na rimwe ipfuye akantu k'amafuti ubu muzibu iracyaba ufite na bugingo n'ubu aho ndi kujya hose kuba nta PS yama ntabwo akimeye gukingura umukanisha mugeze akabaye ntabwo najya kuyenza sina urukongeyo nanjye ubwanjye nyiri imodoka nabuze ukuntu ngirayo uyu modoka iri ku ruyenze kugeza ku isaha nta kintu na kimwe mfite cyo gukora nasabye uruhushya kuri polisi guhera mu gitondo kugeza n'ubu ngubu nta kintu na kimwe baransubiza urabona yuko nta gikorwa ntacyo uyu muceri rero wagombye kurengera abantu none ntabwo nuzi uburyo iyi moteri yaturuna ntunagire ikibazo ubu biba byatuyobeye rwose ni ukutuvuganira kugira ngo turebe ko bakumva ko niba imodoka zifunguriye koko zemerewe gutwara ibiribwa banazirikane ko ari n'umuntu arwara n'imodoka nayo ishobora kurwara nk'uko ni umuganga avura abantu nta mpamvu rero kuvuga ngo umukanishi uramuhuza ngo mumukumira gukorwa kandi imodoka ariyo izana ibiribwa bitunze abanyarwanda gukorwa zemerewe gukora ariko ntizemerewe gukorwa kandi mu gihe izi modoka ziba zazanye imizigo ziba zaturumye ibijyanye n'amaferi aba yakazutse akeneye amaregaraje ziba zikeneye koga ngo cyane nk'umuhe by'imvura ziba zifite umwanda numva rero kurengera ubuzima bw'abantu habagomba kubaho nuko bareka imodoka zigakorwa z'imizigo kuko niba zimwe gukorwa no gupfa zirapfa batangaza ko icyifuzo bafite ari uko hari amagaraje amwe n'amwe yakwemererwa gukora bitewe n'aho ari mu rwego rwo kugira ngo ajye abagoboka mu gihe bahuye n'ibi bibazo ngo niba umuntu ashobora kurwara akaba yakenera muganga kugira ngo akire ba nyirazo bakwiriye kuba bahabwa ubwo buryo bwo kuba bafashwa mu gihe zigize ikibazo zikaba zakorwa umuzigo iracyaba ufite na bugingo n'ubu aho ndi kujya hose kuba nta PS yama ntabwo akimeye gukingura ahubwo twiga icyo twifuza ni uko batanga uburenganzira kuri izo modoka zemerewe gukora zikaba zabona n'uburenganzira bwo gukorwa kuko nazo zirapfa ziba zaturumye ziba zifite ibibazo byinshi twifuza ni uko twumva mwatuvuganira bakagira abakanishi bake bagomba kujya basigara ku rugo niba hari imodoka igize ikibazo ikajya kudepanwa byihuse
Umuyobozi wa polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda yatangaje ko mu gihe bikozwe muri gahunda hari abashobora kuba bakwemererwa gukora, aho yavuze yuko ba nyiramamodoka bashobora kuba bakwishyira hamwe bagashyiraho n'abakanishi bazajya bafasha mu gihe imodoka zabo zaba zigize ikibazo. Uretse ko yanavuze yuko ugize ikibazo cyihutirwa polisi biri hafi kugira ngo imufashe, ariko bakwiyoorganiza harimo batiyoorganije ubwabo ngo bashakishe nyine abo bakanishi basaba uburenganzira bwo kugira ngo zibagereho. Ntabwo ibintu byose iyo bitaorganijwe ntibikora. Bari bakwiye kuvuga bati twebwe dufite abakanishi babarizwa aha, iyo tubakeneye tubasabira ibibari gutya. Iyo hagize ugize ikibazo kinakomeye asabirwa uburenganzira bwihuse gutya, ariko atabyoorganije agapfa kubwira gusa ngo jyewe ndi umukanishi ndagiye ntibikora. Ntabwo bakwiye nyine nk'uko bagira asosiyasiyo yabo bakwiye no kugira uburyo bakora. Ntitwamenya ngo uyu se arajya gukora hehe batabitubwiye. Urugero ni nk'uko ngubwo umuntu yakira uburenganzira ku giti cye, urebe yakira uburenganzira ku giti cy'imodoka ikagira ikibazo bisaba ko asaba uruhushya. Yego, kandi gusaba uruhushya ni muri dasitiri. Ariko n'ugize ikibazo cyumvikana turamufasha nta kibazo dufite. Yego, yagize ikibazo rwose kiri imajensi, hari ibibazo ubona byihutirwa ubikora nk'ibikeneye kwihutishwa nyine. Ni benshi bagiye bumvikana mu minsi ishize bavuga yuko muri ibi bihe imodoka zitari kubona uburyo zishobora kuba zakorwa, ziri kugenda ziteza impanuka ku buryo bukomeye, ibiteza igihombo ndetse n'ubuzima bw'abantu bukahangirikira. Ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ibarushimwe biwe Kikeve Christian, BTN TV i Kigali. Eka tuve kuri inkuru y'abashoferi twerekeze i Nyagatare, aho bamwe baturage b'umurenge wa Karangazi batunga agatoki rwimezime witwa Karamage John ngo kudaha agaciro imitungo yabo, ibintu bagaragaza nk'akarengane gakomeye, ndetse bakavuga ko bagiye babatera ubwongo niba badasinya imitungo yabo nayo bashobora kuyibura. Imana irankunda Jean Paul adufite inkuru ku buryo burambuye ngo aracyabikurikirana. Hashira icyumweru nsubirayo ndacyabikurikirana. Ni hehe? Hariya ku kagari ka Rubagabagaho badukoreraga niho twajyaga kusinyira. Noneho mbonye ko ibyo bintu ari ukunderega ndambwira ngo noneho wowe nimba utabishoboye nyereka umukuru bahagarariye njye mwibarize. Anyereka undi mukobwa wabagamo ndamuvugisha arambwira ati ntukatubekere, nta muntu ushobora gufata insina ngo azi amafaranga 500. Inkino noreba muri mashine yawe urebe ko atari ko bimeze. Arebamo asanga niko bimeze, yarambwiye ati nasta urambabaje. Ikibabaje nuko hano fishi yawe igeze idashobora kugaruka. Barambarira bamara kumbarira nkuko batubarira guhusuhutsa akakubwirayo ahawe yibwije ukuri. Kugeza izi saha numva ntazongera kubaka agacurama, kuko niba ari ikintu cyitwa inzu y'agacurama bagihaye amafaranga makeya ashoboka. Aho ngaha biragaragara ko naguze miliyoni 3 nkajya mu buyobozi noteri w'umurenge akabibona akatwandikira, ariko banze kubona agaciro k'ikibanza baravuga ngo bagomba kugena agaciro k'amafaranga 700. Nimba yaremeye kwakira ikibazo cyanjye akanemera koko ko ibintu byanjye byapfuye bigomba gusubirwamo kandi n'ifishi yanjye yari yayigaruye, nanyemerere aze njye duhure muri biro twemeranye ngo insina nkuru umubare wazo n'uyu n'uyu, izikurikira n'uyu n'uyu, izanyuma n'izi n'izi. Nimba se yumva wenda gufata muri izo nsina uwo yohereje yabaze bimugoye, naze tuze kuri tere hano tunyuze n'ijisho turebe ngo ese inkuru nizo nyinshi izikurikiyeho bimeze gute. Ibyo nabikora azaba agize neza, nicyo cyifuzo cyanjye. Ahubwo mwakoze kuza hano. Aba ni bamwe mu baturage bo mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Karangaza, harimo gukorerwa igikorwa cyo kwimura abaturage hatangwa ingurane. Ni ubutaka buzakorerwaho igikorwa cyo kwagura ikibuga cy'indege cya Air Force. Aba baturage bakomeza batabaza leta ko biteye agahinda kubona ibyo umuntu amaze kugeraho amafaranga arimo guhabwa atabasha no kugura byibuze kimwe cya kabiri cy'umutungo we. N'agahinda kenshi dore uko bamwe muri aba baturage babivuga nubwo iki kibazo kidahuriweho na bose. Ariko ikibazo izi nsina si zigeze zihabwa agaciro zikwiriye. Niwitegereza nawe insina nk'iyi ngiyi byonyine umwobo inaha w'insina tucukuza amafaranga 500 tugaterekamo insina ubwayo uyikuye ahantu uyigura 500 y'akana gato cyane ubwabyo bibaye 1000. Umukozi wayishyizemo uramuhemba isasiro
ifumbire igiyeho ibyo urumva ahantu amafaranga ageze noneho iki gitoki sinzi nimba uri mu kibona nkigurisha ibihumbi 8 ukijyanye ku igare bamuha ibihumbi 10 uretse ko ibyo ari ku mineke gusa izindi dufite cooperative tupakiza imodoka mu mpeshyi noneho nkibaza ngo nimba insina ngewe impagarara mu gaciro kangana gutya ni gute nabarirwa insina ngigahabwa igiceri cya 500 inote ya 500 yo ndumva ngiye kubabwiza ukuri nkuko njumva nkubwije ukuri barambarira bamara kumbarira nkuko batubarira guhusuhutsa akakubwira yo ahawe nge nkubwije ukuri kugeza izi saha numva ntazongera kubaka gacuramo kuko niba ari ikintu kitwa inzu ya gacuramo bagihaye amafaranga makeya ashoboka uwo ufite inzu y'impara agasohoka kubwira ko bamuhaye miliyoni 12 wowe ufite inzu y'agacuramo bakaguheza miliyoni 6 izo baziteshesha agaciro umuntu ufite ubuntu buciriritse agasohokamo kubwira ko bamuhaye amafaranga menshi ariko mu by'ukuri njye narabitekereje ndavuga se ibi bije ari tuzamurane uwifite arimo arazamura utifite nabyo iyo baza bakatwicaza bakatubwira bati rero uwifite nubona uwuciriritse akurushije turaba twakuye ku yawe twongereye iki wa wundi uri hasi ahangaha biragaragara ko naguze miliyoni 6 nkajya mu buyobozi noteri w'umurenge akabibona akatwandikira ariko banze kuma agaciro k'ikibanza baravuga ngo bagomba kugena agaciro k'amafaranga 700 giye ku murenge njya no ku karere n'abagena agaciro nabyo ndabibereka baravuga ngo namaze gusinya ngo none ngo nta kintu bamfashe insina zanjye zahawe ko nagerageje kumuhenda ndi ntimbwira yari yanze no kunyereka ku ifishingi ninyereka insina zo nyine ko numvaga ari icyo gikorwa gitubutse urumva urutoki ruri kuri hegitari irenga ni runini nirwo rurimo amafaranga menshi anyeretse mbona insina ngo ni amafaranga 500 mubwira ko ibyo bintu bidashoboka umurongo wa telefone uyu mugena agaciro ushyirwa mu majwi na bamwe muri aba baturage batishimiye agaciro bahawe ku mitungo yabo bwana Karamage John yatuvugishije bigoranye nabwo ntiyasobanura umunyamakuru uko bikorwa yewe nyuma asaba ko interview yakorwa yifashishijwe ubutumwa bugufi ibyo umuntu yakwita mananiza ibi ni bimwe mu byo twaganiriye ubundi biriya bintu byo kubyukana imitungo bigenwa n'ibikorwa bigenwa n'itegeko yego ibyo nibyo nakamenye iyo umuturage atishimiye imitungo ye hari ukuntu itegeko ribigena yego dukora rero igena agaciro ryariya ibyo ngibyo twarabyubahirije ni ukuvuga ngo twakoze uko bigenwa n'itegeko turangije turabamurikira abenshi wanyurwaga yarasinyaga hari n'abandi bake batasinye abatarasinye nabo ubwo ngubwo hari uburyo nyine hakurikijwe amategeko hari uburyo nanone ifite ikibazo byabo bizakemuka naho ntabwo ari byo kuko ntabasinyaga atamurikiwe ibye kandi abatarishimye bandi batarasinye nayo iyo sinariyo yabayeho yo kubereka iyo yishimye arasinye batishimye hari uburyo nanone ubwo bisobanuye ku muntu wenda baba bararangije gusinya nta kindi ashobora gukora bari uburenganzira gusinya ariko batarashimye kuko aba yasinye se nyine yaramuri cyubye hanyuma nyuma yiba ariko aba baturage bakomeza basaba ubuyobozi kurenganurwa n'ikibanza ubwayo ihagaze inzu bambwiye ko ari 6 icyo kibazo baje nagiye kumva numva ngo hari inama iri bube mbona hajemo gavana haje meya gitifu w'umurenge n'abaturage rusange tujyayo tubabwira ibibazo dufite gavana asiga avuze ko akora urutonde rw'abantu batanze ibyo bibazo ko mu gitondo tugomba kugira gute gukemurirwa ibibazo mu gitondo twarabyutse tujya ku kagari ababikemura ntibabikemuye turongera buracya mu gitondo tugarukayo abakabikemuye babagena agaciro bacaho barigendera kugeza n'ubu ikibazo cyacu kibura uwugikemura muri make twagerageje kuvugana na bwana meya wa Nyagatare Mushabe Claudie adusaba ko twaza kongera guhamagara
ariko uretse gato wongereye nko mukanya twongeye kugerageza ngo turebe ko uyu muyobozi wa karere ka Nyagatare yatuvugisha kuri telefone ariko irasona yivanaho. Abaturage bavuga ko batigeze bagaragarizwa uko imitungo yose yabaruwe n'umugenagaciro, yewe bavuga ko igenagaciro ry'inyubako riri hasi cyane ibigoranye kuba ibyo bikorwa byagaruka. Bavuga ko kandi amazu amwe n'amwe atigeze abarurwa kubera ko ngo ari mashyashya, kandi aba baturage batarigeze bagaragarizwa mbere ko bagiye kwimurwa muri aka gace. Bakomeza bitsa ko kandi habayeho ubusumbane mu bijyanye n'imitungo, aho inzu zubatse mu buryo bwa kijyambere zateshejwe agaciro nyamara iziciriritse zigahabwa agaciro bo bita ko kari hejuru. Ibi byose ariko uyu mugenagaciro Karamage John iyo yemera guha umunyamakuru umwanya we ngo baganire twari mu mubazi ibingibi akagira icyo bitubwiraho, dore ko bitandukanye n'uko we yabitubwiye mu butumwa bugufi ati abaturage twarabasobanuriye. Mu nkuru yacu ubutaha turaza guhamagara ubuyobozi bw'intara y'Iburasirazuba bugira icyo butubwira kuri iki kibazo ndetse n'uburyo cyahawe umurongo. Mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Karangazi ku bwa BTN TV, ndi Imanirahunda Jean Paul. Mu gihe zimwe mu ngamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 harimo guhana intera, ni mu gihe abantu babahuriye ahantu hamwe haracyagaragara ikibazo cy'inzego z'ibanze ndetse n'iz'umutekano zirenga kure aya mabwiriza. Ni mu gihe zifasha abantu zikabahuriza hamwe ndetse barenze kure aya mabwiriza hashobora kugaragaramo n'ubundi kuba abantu bakwanduzanya. Ndahiro Valens Papier dufite byinshi kuri inkuru. Kuva ku butaka bw'u Rwanda hagaragara umurwayi wa mbere w'icyorezo cya COVID-19 tariki 14 Werurwe mu mwaka w'2020. Inama y'abaminisitiri yateranye tariki 21 Werurwe 2020 hafatuyemo ingamba zo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19, aho hanafatuyemo gahunda ya guma mu rugo ku baturage batuye mu gihugu cy'u Rwanda bose. Uko ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byagiye bisohoka umunsi ku wundi, ntibyahwemye kugaragaza ingamba zikakaye zo kwirinda icyorezo cya COVID-19, harimo kuba umuntu agomba guhana n'undi intera ya metero byibuze nka kimwe mu bwirinzi bw'iki cyorezo cya COVID-19. Ni icyemezo gisa nkaho cyagiye giterwa umugongo n'inzego bwite z'ubuyobozi nk'inzego z'ibanze, aho wasangaga zifata abaturage zikabatwara mu modoka y'isuku n'umutekano babacucitse, ukibaza nimba iki cyemezo kitabareba bikakuyobera. Byaje kuba kandare mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki 29/2021 ubwo mu murenge wa Kicukiro mu karere ka Kicukiro umunyamakuru wa BTN TV yahageraga agasanga imodoka y'umurenge wa Kicukiro ihagarariwe n'abanyerondo barimo gupakira abaturage boshye bapakira imizigo. Ubwo yafataga amashusho ndetse akanababwira ko barimo gukora ibinyuranyije n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri kandi aribo bakagombye kubibungabunga, abari bari muri iyi modoka harimo abanyerondo ndetse n'umushoferi utwara iyi modoka bashatse gukubita uyu munyamakuru ndetse no kumwambura ibikoresho by'akazi ngo aya mashusho abatajya ahagaragara. Abantu mwakabicajije ahantu ubwo ni ubucucike. Ibi byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kicukiro Dusabimana Vincent ku murongo wa telefone, avuga ko aya makuru atigeze ayamenya ndetse ari nabwo bwa mbere abyumvishe mu matwi ye ngo ariko ubwo babimenye ngo dore icyo bagiye gukora. Ntabwo nigeze menya ayo makuru nuko byagenze, kuko ibyo aribyo byose abantu baba barenze ku mabwiriza ya guma mu rugo irondo rirabahagarika, barangiza bagashyirwa ku kagari, nyuma noneho rero bakaganirizwa harimo na bamwe bitewe n'uko nta impamvu zabo zazitumvikana bajyanwa kuri stade bakajya guhanirwayo hari ahantu kuri stade hano ya IPRC tubajyana. Ariko uko bimeze abantu barenze ku mabwiriza n'ubundi nk'uko biteganywa bazwi impamvu barenze ku mabwiriza, kuko umuntu wese uvuye mu rugo asohoka kubwa impamvu iyo ari umuntu utabashije gusaba uburenganzira kuri polisi kuri iya mesaje baba bamuhaye, ashobora gusaba ku mudugudu akagaragaza ikibazo gitumye ava mu rugo noneho akagisobanura. Ku bandi baba bari mu mirimo kandi yemewe baba bafite amakarita y'akazi bo baratambuka nta kibazo, tuvuge nk'abaganga n'abandi bantu bakora muri serivisi zitandukanye zemewe gukora. Bimwe mu byemezo by'inama y'abaminisitiri bisaba ko abantu bagomba guhana intera byibura ya metero. Mu gihe muri iki gitondo imodoka y'umurenge yo yari yapakiye abantu nk'upakira imizigo, ibi byo biremewe? Ese hari ubudahangarwa izi modoka z'imirenge zaba zifite ku buryo zipakira abantu muri ubu buryo?
ibi byo nibishobora kuba intandaro yo gukaza umurindi kw'iki cyorezo cya COVID-19. Ubwo se yari pakiye bangahe? Yari pakiye abantu barenga 10 inyuma muri bus. Aya ubundi ntago byemewe gutwara abantu nabo barenze umubare, kuko nibura abantu batwaramo ni bane. Uhoro ko nubundi ntago babajyana kure, ni hafi mu kagari kari hafi. Ntabwo byemewe nabwirinzi bundi wavuga twaba dufite cyangwa umushoferi yaba yari afite wabatwaraga, kuko nawe yaba ari amakosa yaba yakoze gutwara benshi. Kuko ubu uyu munyamakuru yahutajwe ndetse akabangamirwa mu kazi ke, nabyo yavuze ko uyu munyamakuru atigeze abimenyesha ngo ariko nabyo bagiye kubikurikirana bwangu. Ngira ngo ubwo wembwiye tugiye kubikurikirana, kuko ntabwo ayo makuru nari nayamenye. Yaba ari umunyamakuru waruhari ntiyampamagaye ngo ambwire ati yenda tugiriye ikibazo hano, cyangwa n'umushoferi wambwira ati twahuye n'abanyamakuru, kuko ibyo byose kuba umuntu atabimenye ahabimenye, reka tubikurikirane. Ikibazo cy'inzego z'ibanze zirenga ku byemezo by'inama y'abaminisitiri mu kwirinda icyorezo cya COVID-19 ntago kigaragaye muri aka karere ka Kicukiro gusa, kubera ko ari ikintu inzego z'ibanze zisa nkaho zagize ihame, aho bafata abaturage babagiriza kuba barenze ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 bakabacucika ahantu hamwe, mu gihe abasaba ko buri muturage wese yakagombye guhana n'undi intera ya metero nka kimwe mu bwirinzi bw'iki cyorezo cya COVID-19. Hakwibazwa igihe ubuyobozi buzumva ko kubahiriza ibi byemezo ndetse no kurengera ikiremwa muntu mu kukirinda iki cyorezo cya COVID-19 bazabigira ihame bikakuyobera, mu gihe bakagombye kubishishikariza abaturage aribo babyica nkana ndetse ntihagire n'itegeko ribahana. BTN TV mu murenge wa Kicukiro mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi. Mubyeyi, muramukugize umugisha wo kubyara, uhangayika wibaza aho uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva uruhinja kugeza kuze. Iturize maze ubihahire muri Iturize Weho Shop. Niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza akuze. Muri Iturize Weho Shop kandi tuzanagura ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB, kandi ubuhanga zikoranye wisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etaje ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Relax phone. Relax phone ni matora nkurangira amba bizira guhombana kubereremo ryashimwe buziranenge, ni ya yindu ryamahuka butandukanye n'amavunane ukazahiraga n'uvivi. Nawe gura relax phone mucukubiri n'ibibazo by'umugongo kandi ku giciro kitakugoye. Erega burya mu buzima ntiwaramba utaruhutse, kandi kuruhuka nyakuri ni ukuryama ugasinzira ukavimvira, wowe n'umuryango mukagubwa neza kuri relax phone. Relax form ni mu ngano zose, ino nini n'ibitewe n'amahitamo yawe. Mwe mugiye kurushinga rero muramenye mu majyambere ntihazaburemo amatora ya relax form. Ejo imbavu zidafatana n'imbaho uboshye abaryamiye umusambi bikavamo kukunenga cyangwa bakagusenda uzize kudashishoza. Matera za relax form murazisanga mu gihugu hose, ariko kurangura ni Nyabugogo inyuma y'amashyirahamwe. Mwana hamagara kuri 0788 45 42 13 cyangwa se 0788 64 98 28. Muraho neza, bazaniye amakuru meza. Wari uzi ko ushobora kuba wahaha aho uri hose mu gihugu hanyuma tukabikugezaho mu gihe gito cyane? Nta kindi bigusaba, ushobora kuba wadusura kuri website yacu kuri www.ahupa.net, cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero iri hasi, ubundi ukihahira kandi byoroshye cyane. Twandikire hanyuma tubikugezeho aho uri hose. Mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza, Minemira irasaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu
kwirinda kujugunyamo imyanda kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi. Abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda, ibitaka n'isayo. Abaturiye ruhura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera, ni mu rwego rwo kwirinda impanuka. Yego bahinzi, iki byo genezi cyo kwitegura igihembwe cy'ihinga kugira ngo twongere umusaruro. Ni muri urwo rwego company ya Barton Rwanda Limited yabazanye inyongera musaruro z'ubwoko bwose, harimo nk'amafumbire aterwa mu babi nka Wuzo Macromix ifite na stika ivangwa n'imiti kugira ngo imvura cyangwa izuba ryinshi ntiriyivaneho. Profit standard na muri tike musanzwe mumenyereye umuti urwanya indwara z'uduhumyo mu birayi n'inyanya witwa Barcolac, imiti y'udusimba na nkongwa na Fosprometine na Boketi. Tugufitiye kandi amapopo yifashishwa mu gutera imiti mu myaka yujuje ubuziranenge kuko aturuka mu bihugu by'i Burayi. Urifuza iyi miti cyangwa se kuyicuruza, waduhamagara kuri telefone ngendanwa 0788 30 74 83, cyangwa ukaba watugana ku cyicaro cya Barton Rwanda Limited giherereye Kagugu kuri sitasiyo ya Mereze. Barton Rwanda Limited, igisubizo cy'umuhinzi nyawe. Ukorere neza utere imbuto z'indobanure uzitere ku murongo. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wowe watekesheje iki kirungo cya Sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo Asante kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo Asante ni Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 niho honyine urasanga telefoni ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha atandatu kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ucikwe kandi na telefoni za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa wa Kigali City Tower, umuryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Eka dukomeze n'amakuru yacu, tukomeze mu majyepfo y'igihugu cy'u Rwanda. Ni mu karere ka Ruhango, mu kagari ka Rwoga, murenge wa Ruhango n'ubundi, aho havuga urupfu rw'umusaza witwa Gasekabwa Andreas, imyaka 64, wakubiswe n'umusore imyaka 23, bikaza kumuviramo urupfu. Urupfu rukaba rwaratewe ngo n'amakimbirane bagiranye, aho uyu musaza ngo yamwikizaga 10,000. Mahoro Samson arakomeza. Mu mudugudu wa Bunyogombe, mu kagari ka Rwoga, mu murenge wa Ruhango, mu karere ka Ruhango, haravuga urupfu rw'umusaza w'imyaka 64 witwa Gasekabwa Andreya. Bivuga ko ngo yaba yarakubiswe n'umusore imyaka 23 witwa Sibomana Efroni, nyuma yo kuzenguruswa mu bitaro akaza kwitaba Imana. Bamwe mu batuye muri uyu mudugudu wa Bunyogombe baganiriye na BTN TV batubwiye ko ngo urupfu rw'umusaza w'imyaka 64 rwakomotse ahanini ku makimbirane yagiranye n'umusore imyaka 23 ngo wari umuri mideni ry'amafaranga 10,000, maze ngo ubwo bahuriraga mu muhanda ngo uyu musaza amwishyuje. Ngo umusore aramwadukira mu kubita umutego maze agusha umutwe w'inyuma. Bahuriye mu nzira, amakuru dufite, umusaza aramubwira ati ejo ntabwo wemera kumpa amafaranga yanjye.
umwana foro naramubwira ati uretse no kuguha amafaranga ahubwo nanagukubita umusaza aramubwira ati heshaho imbaraga z'abasore ni ukubera iki wanyambura amafaranga ukagereka no gushaka kunkubita umwana yari afite igare yigendeye maze umwanya ati muzati ngaruke tubonane ugahita kata igare aragaruka agarutse inyubako yafashe umusaza ahita amufata mu ijosi akimara kumufata mu ijosi arajugutubana ahiritse umusaza yikubita hasi akubita agahanga k'inyuma hasi umuhungu we yahise amutera umugeri mu nshyiko nuko umukwe we wita Jean d'Amour ahita ahurura nawe atabaye ngo ni amafaranga yaramuremo niba ari byabitekereje kwishyura Bakomeza bavuga ko ngo nyuma yo guhosha aya makimbirane ngo uyu musore yakomeje kwigamba ngaho kuburana n'uyu musaza yazaburana n'intumbi nyuma yo kujyanwa ku kigo nderabuzima cya Kigoma uyu musaza arembye ngo yaje koherezwa mu bitaro by'intara bya Ruhango ngo naho byanze yoherezwa ku bitaro bikuru bya Butare ari naho yaguye abaturage batuye muri uyu mudugudu babwiye BTN TV ko ngo amakimbirane atagakwiye kuba intandaro yo kwicana ko ngo abaturage bagakwiye gutangira amakuru ku gihe kugira ngo icyaha gikumirwe kitara basaba ko ngo uyu musore w'imyaka 23 igihe cyose yahamwa n'urupfu rw'uyu musaza yakanirwa rumukwiye ndero ndiyaguye bamujyanye mu kigoma ageze kigoma kuri bamugati gikinaze ageze kinaze ati Butare ageze Butare ati ngo yase hashika yego abaganga rero bati reka tuborohereze tube dutegereje tube turakona twamurwanaho ariko juru nyine birarangira kumva bamufunga bagakumira icyaha kitaraba ni ikibazo mudufashe natwe dusigaye dore ubwo nubwo njyewe ihamwe bifirishisha urabona ko rifite ikibazo aho yakize ni hehe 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 naho mu ijosi inzoro nyamvuye ati kukugunga se gusa ahubwo ati ko nanakwica umukwe aramubwira ati foro turashaka kwica umusaza reka zingaruka ahubwo nzibere ibindi ngizo umuhungu noneho amaze kugusha ko inyuma ubwo umusaza arabyuka ubwo uwo musaza amusunika cyane yamusunika ageze ku muharuro iwanjye arangije amukubita umugeri yikubita hasi maze kwikubita hasi umusaza ntiyongeye guhaguruka ubwo noneho uyu niwe mukwe we aramubwira ati foro ati kuko umeze uramwishe ati kubica se ahubwo nanjye reka nze mbibere ngo ashatse kumugonga aramubwira ati ugiye kungonga kandi waranyimye n'amafaranga yanjye none urashaka kungonga none ngo ahita ashyira igare hasi warangije aravuga ati yewe tawe kugira ngo mburane nawe tuzabonana n'izindi nsoro ushaka kungonga n'amafaranga yanjye wanyambuye ubwo nako ndetse no kukugonga ndazana ndasubira inyuma nanakwica afata umusaza amukubita umutego agusha agahanga k'inyuma umusaza ndamwegura maze kumwegura ifuroni ahita mfata mu mashati ati mwese reka mbakubite n'ubundi nta n'ikibazo afite ahubwo nzaburana n'intore n'uwo mwana kana n'uwo mwana abaturage barahurura barabakiza maze kubakiza bajyana umusaza mu rugo ubwo bwakeye umusaza yarembye bamujyana kwa muganga ikigoma ageze ikigoma bamutarasifera ikinazi ikinazi biranga bamutarasifera ku bitaro bikuru by'Ubutare niho yaguye ku mwango wa telefone BTN TV yagejeje kuvuga n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda ariko kugezana n'ubu ntabwo biradukundira mu gihe bazatwitabira tuzagaruka kuri inkuru kuva umwaka w'2021 watangira nibura BTN TV yabagejeje inkuru imwe buri cyumweru ivuga ku mfu zidasobanutse ndetse n'izikomoka ku makimbirane zigaragara mu karere ka Ruhango ubwo BTN TV yakoraga iyi nkuru Sibomana Efuro n'imyaka 23 ukurikira nk'urupfu rw'umusaza imyaka 64 Andreas Sekabwa yari afungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Nyamaga iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samson nibereye mu irimbi ahazwi nko kwa Zimurinda mu karere ka Ruhango Yabarari
uyu musaza Imana imwakire mu bayi. Dukomeza n'amakuru yacu. Umwe mature mu murenge wa Jane mu karere ka Gasabo baratangaza ko ikibazo cyo kubatagira ihuza murongo cyangwa serezo cyangwa se network mu ndimi z'amahanga ngo byatumye babikaza telefoni, nyamara ngo umusozi batuyoborezaho aho iminara itandukanye y'amakampani y'itumanaho ndetse n'amaradiyo n'amateleviziyo bivuga yuko ngo ari akarengane. Inkuru ni ya Kevin Christian. Umurenge wa Jari ni umwe mu mirenge 15 igize akarere ka Gasabo. Uretse kuba uyu murenge wihariye kuba nta kaburimbo n'imwe ugira, nyamara wegereye umujyi wa Kigali, bamwe mu bawuturiye batangaza ko iyo urenze umurenge wa Gatsata ubuciye ukubiri nihuza mirongo cyangwa serezo mu rurimi rw'Igifaransa. Abatuye munsi y'iminara iri kuri uyu musozi batangaza ko mu gihe bahuye n'ikibazo gutabaza inzego bireba zaba iz'ubuzima cyangwa se iza polisi ari ibintu bibagiwe, bitewe n'uko aha hantu batuye kubona ihuza mirongo hagati ya telefone n'iyindi bigoranye. Batangaza ko byatumye telefone bazibika amarezo y'inaha. Rero ubu ngo kujya gufata rezo ni wakurira igiti ntiwabona rezo, keretse kurenga no murenge ka Kigali naho ubundi naho nta marezo yige kugwa mu ntira yabura. Aze byihore usibye nyagasani yo mwijuru izaza kutureberera naho ubundi byararabuye tu. Ubu ntabwo uje uvuga n'umukunzi wati nkimuhamagara bahita bambwira ngo na botu connect, ntabwo twize tubona amarezo. Telefone tuzi turi singirise nubiyanye nubwo ari agatushi, nta rezo nta kigenda nta rezo turakimenyereye ni ibisanzwe rwose. Navutse bavuga ngo amarezo hehe hose araboneka ariko nge ntanjya mbona rwose. N'ubu fone nge nayikuyeho narayibitse, twarazibitse rwose nta kigenda. Ikibazo cy'ama network rero cyo ntago akirwa bitinda kuko network kereka mudukore ubuvugizi ntoka zikaboneka naho ubundi rwose ujya kugura amayinite ugasanga murabungereye muvuye nkanga mu gihe hariya mushaka amarezo mukayabura ugasanga subwo nabwo uritaye ubuza amarezo. Ikibazo cy'amarezo cyo rwose ni hatari ikintu twasaba nk'abanyamakuru ba BTN, turifuza yuko mwatuvuganira amarezo. Yumva niba duturimira nk'uko twatubona amarezo connection z'uko nta n'umuntu wavuga atenda nkeneye ibibazo nkuko kwaje ko nabanga go kwiga ibibazo ku matelefone cyangwa ku za mudasobwa, ntabwo byakundana n'itwaka mungenge y'ibihari cyane kuko nta marezo akunda kuboneka. Aya makuru yemezwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jari Bwana Ndanga Patrice, aho ku murongo wa telefone avugana na BTN TV yavuze yuko iyo ashatse guhamagara nawe ubwe ajya mu giti ngo ndetse ni rusange muri uyu murenge wose. Wakoze iki kibazo ndakibona ndakizi nanjye birangora Jari yose hafi muri rusange nta communication nta network tugira. Ikibazo kizwi kimaze igihe kirekire ahubwo ugasanga abaturage bavuga ati ko iminara yose iba hano kubera iki connection tutayigira. Ni ikibazo dufite kidukomereye natwe bose mudukoreye ubuvugizi nanjye kugira ngo telefone ndagenda ngashaka ahantu hari igiti ngahagarara aho ngaho. Umuyobozi ushinzwe ikoranabuhanga mu rwego ngenzuramikorere rurabwana Gahungu Charles avugana na BTN TV ku murongo wa telefone yatangaje ko ku bufatanye n'umujyi wa Kigali ndetse na sosiyete z'itumanaho iki kibazo mu gihe cy'icyumweru kimwe kiraba cyatangiye kuvugutirwa umuti binyuze mu minara mishya igiye kubakwa ku misozi igiye itandukanye harimo n'uyu wa Jari, aho yasabye aba baturage kuba bihanganye. Ubu ngubu hari indi lisiti y'iminara MTN iri kubaka naho kuri Jari barawuteguye. Hari Jari, harimo Kigali, hari Nduba. In fact ubu ngubu barangije no kutwohereza lisiti y'iyo minara yose muri iki cyumweru tugiye gutangira. Harabaho joint survey n'umujyi wa Kigali, so ndizera yuko ibyo byose muri aya mezi ari imbere. Abatuye mu mudugudu wa Kabizoza ufatwa nk'uw'icyitegererezo uherereye mu kagari ka Gateko muri uyu murenge wa Jari, abenshi biganjemo abakozi ba leta bakora mu nzego zitandukanye nabo batangaza ko bagorwa cyane muri ibi bihe bari gukorera mu rugo mu gihe hifashishwa cyane ikoranabuhanga, aho ngo usanga gukoresha murandasi biba bigoranye cyane kubera iki kibazo kugeza naho gufungura inyandiko usanga bigorana. Ibarushimwe biwe iki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Turacyari i Kigali ho baturage batuye mu murenge wa Kinyaba abacuruza batabaza ngo kwishyuzwa ngo amafaranga angana n'ibihumbi 5000 y'umutekano utayatanze agafungwa ari uko atanze noneho ibihumbi 8000. Ibyo bitatu ngo byongeraho ngo nubyo kuba ngo babashinja ko ngo babarenze ku mabwiriza yo kubareza icyorezo cya COVID-19, abaturage bo babifata nko guhimbirwa ibyaha. Ndahiro Valence Papi.
ariko bigaragara ko nabo ukuntu bari kuza barikurikije nibye turimo bari kuza nabi rwose kuko sinzi systeme bishyuzamo ariko bigaragara ko nabo bari kwishyuza nabi bakurikije bihe turimo ntago bakagombye kuza ngo bafungire umuntu kandi bareba nibye turimo bakagombye kuza kumva igite uko umuntu ahagaze n'umufuka ko bimeze ni ikibazo kigaragazwa n'abatari bake bakorera ubucuruzi bwabo muri uyu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo ngo barimo kwishyuzwa amafaranga y'umutekano kugitutu gikabije ngaho utahise yishyura amafaranga 5000 bamubwira ko bagomba kumufungira ngo ingufuri kavaho yishyura ubukode bw'3000 yose hamwe akaba ari 8000 baba bishyuzwa nanjye nari nabaye umunsi wejo ariko baje baranyumvisha ko ngomba guhita mbishyura noneho mugomba guhita mbishyanye ndabasobanura bwa yewe nta mafaranga mfite none adore muje kare muze kuza byibura hatoya cyangwa muzaje kuko ariho n'umunsi nari nabahaye ubwo bahisemo kuza barambwa ngo ukoresha uburyo yashaka ngo cyangwa dugushyire ingufuri dore ngo ingufuri gura 3 ukandi ngo namande ya 5 ngo nako ngo ni nawe wari kwishyura ngo ni 5 ugura duha 8 nge ndabwira nti reka ngerageze ndo mucuruzi hirya mugenzi wanjye angurize none ndishyure ngo nibwo nagiye kuyaguza mu kundi muntu ariko ndabwira nti ya masaha ya 8 by'uburyo muzana ni mugoroba umuntu akabishyura ko baje mu gitondo ngasanga afite saa 10:00 saa moya gutyo ariko bigaragara ko nabo ukuntu bari kuza barikurikije nibye turimo bari kuza nabi rwose kuko sinzi systeme bishyuzamo ariko bigaragara ko nabo bari kwishyuza nabi bakurikije bihe turimo ntago bakagombye kuza ngo bafungire umuntu kandi bareba nibye turimo bakagombye kuza kumva igite uko umuntu ahagaze n'umufuka ko bimeze byibura umuntu akaba yakurikiza uburyo arishyura ariko bataje nkuko nguko ngo bashyireho ibipapuro kandi bariya nibye turimo ikirenze kuri ibi bafata nk'agahoma munwa ngo ni uko utishyuye aya mafaranga ahita afungirwa ubucuruzi bwe bamwagiriza ko yarenze ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 Habiyambere ni umwe mu bakorera ubucuruzi muri uyu murenge wahuye n'iki kibazo aho yabidutangarije muri aya magambo asanzwe rero nkorana n'inzego z'umutekano uko bisanzwe bakaza kunyishyuza amafaranga y'umutekano asanzwe 5000 mu gihe amafaranga nyafite n'ubucuruzi bugenda neza mu minsi ishize naje guhagarara sinacuruza icyo gihe n'inzego z'umutekano ntizanyishyuje ejo bundi ndatangira guma mu rugo itangiye ejo hashize usanzwe nyishyuza amafaranga y'irondo araza mwereka ko amafaranga ari ntaya ari makeya ko ngomba kumwishyura amafaranga 2000 mubwira ko aza kugaruka nayabonye nimugoroba nkayamuha aragenda banyuze 5000 ku kwezi ubwo aragenda ntiyagaruka mu gitondo nsohotse mu nzu nsanga urugi ruriho ingufuri bakingiye inyuma ndebye ku muryango wanjye nsanga bafishijeho igipapuro cyanditseho ngo nishe amabwiriza ya corona ntibaza rero amabwiriza ya corona no kwishyura niro n'amafaranga y'irondo isano bifitanye nkayibura ibi nabyakiriye nk'akarengane kandi nabyakiriye bimbabaje cyane kuko nta nubwo nemera ko umuntu utishyuye irondo igihano bamuha nubwo batagize ko genda yishyura ntabwo igihano numva ko bamuha ari uko umuntu yaza akajya ku muryango w'umuntu agafunga ntiyamwiyeretse urwego ngo amubwire urwego ahagarariye amubwire uwo ari we akaza gusa agahita agashyira ingufuri ku muryango w'umuntu icyo kintu cyambabaje cyane kuko nagifashe nk'urugomo usibye kuba bigaragazwa na Habiyambere nk'umwe mu bacuruzi byabayeho binashimangirwa n'abandi bacuruzi aho bagera n'icyo basaba ubuyobozi ngaho kugira ngo bagomeze guhutazwa kuko ega buriya muri ibihe bya COVID ntabwo bitworeye twese ariko hari ukuntu abantu bagenda batanga amafaranga ushobora kuvuga utsinya afite ugatanga icyiciro cyangwa se ugatanga ukavuga uti nzayishenda mu kimwe gitanzwa na yabonye muzazanya bahereza ndabona bitoroshye ukuntu mbibona gyewe urabona ibihe tubi ntabwo bitworoheye habamo gucingwa n'izamba Ruwayeza Alfred umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kinyinya avuga ko kino kibazo bamaze kukimenya ngo ndetse bagiye kuganira n'inzego zirebwa nacyo kikaba cyavugutirwa umuti nibyo hari hariya dufite business nyinshi abantu benshi so n'impamvu usanga ari inzego zikurikirana akantu kose umunsi ku munsi inspection kujya inama n'abaturage n'abacuruzi isaha ku isaha so iyo ari kese nk'iyo ngiyo rero umuntu rero ku giti cye ubu nayumvishije
akomeza tujyanama na team yanjye turebe ukuntu abantu bashobora kuza kubaganiriza ko bagomba kwitwara, bagomba kwifata uburyo bakusanya umusanzu, uburyo babikora neza kandi bigakorwa umutuzo nta uhungabanyije umuturage. Ibyo ndabyitaho rwose ngiye kubikurikirana neza. Ariko hariyo hari business byo nk'uko wabona hari isoko, amaduka acuruza ibyo kurya, nyine nari ntabwo bafite imashini zikora zikira kawunga ibintu byinshi. Ubona urujya n'uruza rw'abisaba gukora atenshi no gukurikirana umuntu ku muntu kugira ngo ibashe gutanga umusaruro. Ariko turabikurikirana, tubashije gutanga umuntu mu nzu zacu dukorana umunsi ku munsi. Uyu uvuga ko yafungiwe abifata nko kurenga, ubifata nko kurenganywa. Ibyo byakemutse, byakemutse bya umurongo yanafunguwe, arimo no gukora ndoba ntacyo bakirimo. Ikibazo cy'abacuruzi bavuga ko barimo guhutazwa cyane cyane muri ibi bihe bya gahunda ya guma mu rugo ntago cyumvikanye muri uyu murenge wa Kinyinya gusa, kuko ari ikibazo abacuruzi bakomeje kugaragaza ndetse bagasaba ko ubuyobozi bwo hejuru bwakagombye kwegera abacuruzi ndetse n'urugaga rw'abikorera PSF rukabigiramo uruhare ngaho kugira ngo abacuruzi bakomeze guhutazwa muri ubu buryo, ahubwo Leta ibe yabasha kubunganira ngo kubera yuko muri ibi bihe barimo gukinga saa 11 z'umugoroba ndetse n'abaguzi bakaba ari bake batakagombye gukandamizwa muri ubu buryo. BTN TV mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valens Papi. Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus, turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex, kuko Detrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni isabune ikoranwa ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere Leta yo gukaraba, si iyo gukaraba intoki gusa kandi, kuko Detrex ni isabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose, igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo. Ihendutse ite? Iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimentation za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Kubifuza kurangura mwahamagara kuri 07788 30 68. Turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwara ibiheri hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icya mbere ni uko ifite muvuka ndetse n'ubunyobwa bisiga uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri, ifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu, ifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Muzakarasara rero iki kinyobwa mutuye kitwa ikosoro. Umugabo ukinyoye rwose abona akanyamuneza, ariko kandi ndagasaba n'ijambo. Kayitara ashaka kumvira iki kinyobwa niba uyu mugabo yakivugira ari ijambo. Iyi ni ikosora nkanjye nkaba umuhamya. Ikosora warisanga mu gihugu hose mu mabutike n'amalimentation. Mwizi waza kudusanga aho dukorera i Nyabugogo mu nyubako nshyashya y'Inkunda Amahoro Modern Market aharebana na Iwasa. Bagane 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 ibyo yose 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 kabisa. Ikosora ni ya mbere. Mama ye. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788 89 12 61. Dukomeze mu nzira y'iterambere na Leaf Trading Limited. Ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, Liver Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati, munsi ya Hotel Gloria.